Irindi tsinda ry'impunzi zikomoka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zakirwa mu nkambi ya Nkamira mu karere ka Rubavu kuwa 4. Zahageze mu gihe zahageze kuwa 3 nijoro, zarimo zerekwa aho zigomba gukinga agasaya. Uhageze arakirwa na bagenzi be bamwishimiye kuko banakekaga ko intambara yaba yaramuhitanye. Buri umwe kandi ugera mu nkambi arazana inkuru ibihe bikomeye yanyuzemo. Nazanye kubera intambara, naje nirukanga gutyo nk'uko nahagurutse, naje njyenyine gusa kuko n'ababyeyi banjye impamvu tutazanye nabo banyuze ubwabo ntabwo namenye aho banyuze. Twaboneka n'umushyamba, twavuyemo ku isabato, ubwo turaza tugeze mu ishyamba rero tuba mu ngumo tumaramo 4, tumazemo 4, tubonye ko tugiye kuguma mu ngumo, tukatwitamo n'abashumba, ubwo turaza tugeze hariya mu ishyamba ry'u Rwanda, turambuka tugira amahirwe baratwakira. Kamanzi Strato, umuyobozi w'inkambi ya Nkamira, avuga ko impunzi ziza muri iyi nkambi zikomeje kwiyongera kuko urebye nta munsi wira batakiye impunzi. Mu nkambi ejo nimugoroba umubare wari ugeze ku 8,924 nk'uko ubibona baracyaza. Situation hano bafite ibyibanze bikenerwa, ariko nk'uko ubibona iyo abantu bangana batya ntihabura ibibazo, hari ibibazo by'ubucucike. Icyo kibazo cy'ubucucike cyo gishobora koroha impunzi n'izimurirwa mu nkambi ya Kigeme mu karere ka Nyamagabe, ariko izi mpunzi cyane cyane iz'urubyiruko zivuga ko hari ibyo zirimo guhomba kubera kuba zitari mu gihugu cyazo. Twebwe twari dutegereje gukora ikizamini tariki 25 z'ukwezi kwa 6, rero twari kuzakora ikizamini cya leta. None ubu ngubu rero nta mwanya dufite, nta kuntu dushobora kwambuka iriya kandi hari umutekano mukeya ngo tuye gukora ikizamini. Ni igihombo kuko kubona umuntu yaratakaje nka minerivare ziwe, ababyeyi baragurishije icyo bafite cyose kugira ngo ubone iyo diplome, kandi iyo diplome ariyo uteganyaho ubuzima bwiza, kisha warangiza ukayibona. Ubwiza impunzi hakabonetse umuti wihuse w'ikibazo cyatumye bahunga igihugu cyabo, ngo bitabaye ibyo bazakomeza guhomba byinshi mu buzima bwabo. Ufite Maremi Maurice, inkambi ya Nkamira mu karere ka Rubavu.